Yesu nashimwe. Nongeye kugaruka nanone muracyari kumwe na Bishop Mugisha Steven kuva mu itorero Pentecost Mission Christian Church. Rero ndabaramukije mu izina rya Yesu. Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru ibampera umugisha. Ndabakunda cyane kandi mbakunda n'umutima wanjye wose, kandi mbakunda bivuye ku ndiba y'umutima. Rero uyu munsi nanone nzanye ikiganiro kigenewe abakozi b'Imana cyangwa abashumba. Kuva kuri Bishop, kuva kuri Reverend Pasteur, abavuga butumwa, abaririmbyi n'abandi mukorera Imana. Buri muntu wese uko yahamagawe, Imana yo mu ijuru imuha umugisha. Nicyo kintu cya mbere mbanje kubifuriza. Reka dusangire n'isengesho. Turagushimye Uwiteka Imana yacu, Imana ikomeye, Imana igira neza. Uyu ni umwanya w'ijambo ryawe, ni umwanya wageneye abashumba Uwiteka Imana Nyiringabo. Reka buri mushumba wese uri mu bwiza bwawe niyumvira ijambo Uwiteka rigira aho rimukura rigire naho rimugeza mu izina rya Yesu. Rero mu kanya tugiye kumara hano katari kanini, turakwinginze ngo wigaragaze kandi wiyerekane. Reka buri muntu wese umvira ijambo rigira umumaro ku buzima bwe mu izina rya Yesu. Amen. Rero mpagaze hano nje kuvuga ikintu Imana yambwiye kubwira abashumba. Iyo mvuze abashumba nanjye mba ndimo, ntabwo nikuyemo. Hari abashumba bahamagawe n'Imana, hari n'abashumba bihamagaye. Rero Imana yarambwiye ngo nzabwire abashumba bihamagaye kuko ibyo bakora byose Imana itabizi, kandi ntabwo Imana igize gute, ntabwo Imana ibazi. Niba uzi ko uri umushumba wihamagaye, ongera uhamagarwe n'Imana, urindire guhamagarwa n'Imana. Amen. Kubera kuko abashumba bihamagaye, ndagira ngo mbabwire umushumba wahamagawe n'Imana n'umushumba wihamagaye. Amen. Umushumba wahamagawe n'Imana ntabwo ashira inyungu ze bwite imbere, ahubwo ashira inyungu z'itorero imbere. Yesu ashimwe cyane. Umushumba wahamagawe n'Imana ntabwo yihimbaza ubwe, ahubwo ahimbaza Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru. Umushumba wahamagawe n'Imana abwira abantu kugira gute? Abwira abantu ukuri kw'Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru. Uwo ni umushumba wahamagawe n'Imana. Umushumba wahamagawe n'Imana haranira abantu ko bakizwa bakava mu byaha. Ntabwo umushumba wahamagawe n'Imana abwiriza abantu ngo babwire ngo uyu munsi areba ijambo rivuga ku maturo, areba ijambo rivuga kuki ku cya 10, areba ijambo rivuga kuki ku mafaranga. Oya, abo ni abashumba b'abafere. Umushumba wahamagawe n'Imana ntabwo aza kubwiriza yitwaje amavuta, kuko n'ijambo avuga ririmo amavuta, risize amavuta. Amina. Uwo ni umushumba wahamagawe n'iki? N'Imana. Ariko ikintu kizakubwira umushumba utarahamagawe n'Imana, nta n'icyizere aba yifitiye. Amina. Usanga arwana, umuntu aje mu rusengero rwe yabwiriza yahanura, ati ubwahanuye abantu banjye arabajyanye. Ugasanga amushyizeho imparana, akamuhiga, akagira gute, akamuhiga, kuko yagize gute, kuko yahanuye, batwaye abantu be. Bariya abantu ntabwo ari abanyu, nari Imana. Amen. Rero nushinga urusengero wumva kuko ukeneye kugira ngo abantu urukeneyemo abakire, nyine ubwo ngubwo ntabwo wahamagawe n'Imana. Kandi abantu benshi bari gusinga insengero batagambiriye kugira ngo bageze abantu ku Mana. Ariko uyu munsi Imana yarambwiye ngo umushumba uturutse ku Mana, umushumba wahamagawe n'Imana, umushumba utarihamagaye abwira abantu gukizwa, kuko ikintu Imana ikeneye imitima, ntabwo ikeneye amafaranga. Amen.
uwo niwe mushumba wahamagawe n'iki? Niwe mushumba wahamagawe n'Imana. Umushumba wahamagawe n'Imana ntabwo ajya abwira abantu ngo uyu munsi ntabwo mwatanze icyacumi, kubera kuko iyo abantu bakijijwe icyacumi kiraza. Amina. Haleluya. Ariko urasanga umuntu arashinga urusengero. Mperutse kujya mu rusengero rumwe, ngeze mu rusengero Imana irambwira ngo injira muri rusengero, mbinjiramo. Maze kukwinjiramo irambwira ngo nje kukwigisha. Haleluya. Nangije pastor arigisha aravuga ngo nagahinda Yesu, ararira amarira arashoka. Amarira amaze gushoka ngira ngo agiye kwigisha abantu, ababwira ati birabaje ko abantu bari mu byaha, ati birabaje ko abaririmbyi bari kubyara. Oya, ntabwo ari cyo yavugaga, ahubwo yarijijwe nuko abantu badatanga icyacu. Arangije ararira aravuga ngo birabaje kubisengera abantu abacuruzi mufite amafaranga, ariko itorero rikaba riheze mu myenda. Haleluya. Nk'abantu aho kugira ngo abantu babazwe nuko abantu badakijijwe, reka mbabwire mwa bashumba, iyo itorero rimwe abantu bakijijwe ntabwo urusengero rujya mu myenda. Oya, bahabwa umugisha, amafaranga akaboneka, yamara kuboneka bagatanga icyacumi, yamara kuboneka bagatanga amaturo. Iyo itorero rimwe abantu bakijijwe bafite umwuka w'Imana, Imana ibakora ku maso, bakareba igikenewe mu rusengero, bakagikora utiri uhagarara imbere ngo bivuge. Haleluya. Kubera kuko umurimo ni uw'ikintu wa data, umurimo ntabwo ari uwacu. Amina. Iyo abantu bakijijwe ntabwo mu nzu y'Imana habura n'ibyo kurya n'ibyo kunywa, kubera ko n'itegeko ry'Imana ryavuze ngo ntihakabure icyacumi n'amaturo mu nzu y'Imana, ngo kugira ngo mu nzu y'Imana hatazabura n'ibyo kugira gute, ibyo kurya. Amina. Mu nzu y'Imana ntihakabure n'iki, ibyo kurya. Bashumba nabibifurije, mu nzu y'Imana ntihakabure n'ibyo kurya. Haleluya. Iyo Imana ariyo yavuze urusengero rwubaka utigeze uvuga ngo salari. Amina. Umugabo umwe yumvaga nabi, ntiyumvira Imana, ariko umunsi umwe kubera ko aho yasengeraga nubwo atumvaga Imana, yumvaga nabi, ariko basengaga Imana. Pasiteri igihe cyose yabazwaga nuko abantu badakijijwe, aho kugira ngo yigishe ku mafaranga akavuga ati rwose njye nkeneye abantu mukizwe, basengeraga munsi y'igiti. Amina. N'ahantu mu Rukora muri Uganda basengera munsi y'igiti. Noneho umunsi w'Imana ireba umugabo w'umukiraro urimo, ariko ntabwo yumvaga. Hari abantu ba mu rusengero batumva, ariko kuko bari mu rusengero rukijijwe, vuga ngo rukijijwe. Amina. Kuko bari kumwe n'umukozi w'Imana urimo amavuta y'Imana. Haleluya. Ariko reka mbabwire iki kintu, buriya mujye mwirata agakiza. Hari igihe kigera nkumva naguruka, iyo nibutse imigambi y'Imana, iyo nibutse aho Imana yankuye, iyo nibutse aho Imana ingejeje, nibuka nanjye hari igihe nakoreraga Imana ndi nk'ababandi. Amina. Ntaramenya ibanga. Ndibuka hari igihe kimwe nagiye kubwiriza ahantu, umuntu arambwira ngo ngwino tujyane kubwiriza, turagenda tugeze arambwira ati mazo hanuri. Haleluya. Twari turi Burundi. Arambwira tuhanure nudahanura. Ndagenda ntagiye kwigisha, nari ntari nisobanukirwa. Iyo utarisobanukirwa barakubwira ngo hanura ugahanura. Kandi bagakwereka abantu uri buhanurire baza gutanga amafaranga. Iyo utarisobanukirwa barakwereka ukagira gute, ugahanura.
nacyo gihe nari ntarisobanukirwa. Yesu ashimwe cyane. Hari mu itorero rikomeye mu Burundi, noneho sigo twajyanye n'ahantu henshi, ariko ahantu hambere arambwira tuhanure, kandi anyereka abo mpanurira, akambwira tuhanurira uriya n'uriya, atobanura wambaye kuri uyu muhanurire, uriya mugore wambaye kuri uyu muhanurire, uriya wambaye kuri uyu muhanurire, uriya wambaye kuri uyu muhanurire. Ubwo ngubwo nari ntarisobanukirwa. Yesu ashimwe cyane. Mwabashumba mu byumve, iki ni ikiganiro cy'abashumba. Haleluya. Aho uri umushumba uze kucyumva. Nimba witegura ko umushumba ucyumva, uzabwe umushumba mwiza, batabwira ngo hanura. Ndagenda hambere ndigisha, ndi kwigisha ndeba ikijisho, andeba ikijisho ndavuga ngo uko Imana ibwiye. Haleluya. Ariko mvuga nyine ibyo yari yambwiye ko mvuga, ariko mu mutima numva ndababaye, nta mfite agahinda ameze nk'urwaye nyine, kubera ko yari yambwiye ngo hanure, naye ntari nisobanukirwa. Yesu ashimwe cyane. Ndahanura ampereza 500 by'amarundi. Shaho se yanamariye iki? Nta n'ikintu yigeze amarira ayo mafaranga. Ayo mafaranga yabaye impfabusa, arashira burundu, ararangira. Nta kintu na kimwe yigeze agira gute, nta kintu na kimwe yigeze ankorera. Amina. Ndangije ubwo ngubwo arongera arambwira ati wabikoze neza sha, uri umugabo. Arangira anyicaza mu bapasiteri bakomeye aho ngaho, bakomeye nyine. Arababwira ati uyu ni umukozi w'Imana, ati ni umugabo. Noneho nkumva ko ari kumvuga, nanjye nkigira umuntu ukomeye, nkumva ko ndi umuntu urenze. Ariko ubugabo yavugaga nuko nari umwesikoro kimwe nawe. Tujya tuvugisha ukuri, tuvuga ibintu uko biri. Hari abakozi b'Imana bari kuba besikoro bitewe n'abandi bantu. Amina. Nacyo gihe narabikoze. Bukeye mu gitondo arongera njyana mu rundi rusengero Kinsasa. Tugezeyo arambwira ati wowe uhanurire, avugana na pastor, amubwira ati nzanye umukozi w'Imana usize prophet, umuhanuzi. Ndagenda bandaza muri hoteli nziza Kinsasa, ndaryama ndasinzira. Bigeze n'ijoro Imana irambwira ngo nutavuga ibyo nkubwiye ndakwica. Haleluya. Ndangije mu gitondo baranjyana, banyicaza ku ntebe nziza imbere, ndicara. Maze kwicara ndangije baravuze bati rero igihe kirageze umuhanuzi Prophet Ineza Steven haguruke atubwire ijambo ry'Imana. Ndahaguruka. Maze guhaguruka, Imana impereza ijambo ryanditse muri Yesaya 54 umurongo guhera ku murongo w'9 kugeza ku murongo wa 17. Haravuga ngo ibyo ndabihwanya n'ibyo ku munsi n'ibyo mu mwuzure wa Nowa, nguko naye ko nazongera kurimbuza isi amazi, ngo niko ntazakurakarira, ngo kandi niko ntazaguhana. Haleluya. Ngo imisozi n'udusozi bizakurwaho. Haleluya. Ubwo iryo jambo ryaje rimbwira ngo nunyumvira ukavuga ibyo ndi bukubwire, ntabwo nzigera nkurakarira. Haleluya. Ariko Imana ni nziza mw'abantu. Imana igukundira gukebura. Ndangije numva nsa nkaho hari amazi bamenyeho mu mutwe, numva umubiri wanjye wose ugize gute, numva umubiri wose uratose. Ndangije numva umunezero winjiye muri njyewe. Ndangije ndavuga ngo nimwumva ukuntu Imana ivuze. Imana ikeneye ko abantu babohoka, Imana ikeneye ko abantu bakizwa, Imana ikeneye ko abanyabyaha bakizwa. Ndabwiriza ndi buzindi mbaraga, bandeba nkabona ntacyo bimbwiye, nkavuga ngo nibatamana ati kinkura hano nta kibazo nakisa sasa ndampari. Haleluya. Ndangije sinavuga ibyo bambwiye, mvuga ibyo mbwiwe n'iki, ni Imana. Imana irambwira ngo wowe kanaka, kandi uwo kanaka bari banyeretse yari umuntu wagomba gutanga byibuze amadolari make 1500. Banambwiye ngo mvuge kuko ari ryo turi Imana ishaka. Imana irambwira ngo mubwire uriya wicaye hariya, yari umugabo munini w'inda. Ndaje numva Imana irambwiye ngo mubwire ngo haguruka. Mvuze ngo nahaguruke, mbona aho bicaye abandi batagiye kuvuga ngo sesa, ngo vraiment c'est vrai.
bagira ngo ngiye kuvuga icyo Imana yambwiye, icyo bambwiye, ndaje mvuga icyo uwabahamagaye, icyo data wo mu ijuru ambwiye. Ndamubwira ngo Imana irambwiye ngo wicaye hano mu ntebe z'ubuyobozi bw'itorero, kandi Imana ntabwo ikunda umugabo ubangikanya abagore babiri. Rero uyu munsi abantu baragutinya kubera amafaranga ufite, bakanga kukubwiza ukuri, ariko Imana irambwiye ngo ninkubwiza ukuri. Nawe ubwawe urabizi kuko iri joro waraye uri kurira, uri kuvuga ngo Mana, uyu mugore nzamureka gute? Kandi nta nubwo umutunze ngo umugore wawe abimenye. Uyu munsi Imana yemeye kukuza gusenga wenyine kugira ngo ibingibi ubibwirwe umugore wawe adahari nubwo abizi. Umugabo nkibivuga yari umugabo muri namanuka arapfukama araje ati unasema ukweli baba, unasema ukweli papa, unasema ukweli kweli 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 kweli, unasema ukweli. Usiku yote machozi nachuka, mimi nalia sana, nasikia mimi nasikia mke wangu ananipenda sana. Sasa nikamfanyia kitu kibaya, nikaenda kwa malaya, aravuga ibintu byinshi, aravuga tunasema ukweli, unasema ukweli. Amarira arashuka, araza arapfukama, aravuga ngo Imana yo mu gihugu nimbabarire. Umugabo Imana ibikoze igitangaza, bararokotse. Haleluya. Ariko icyo nkundira Imana, tewe wirengeye Imana, Imana imuha umugisha. Arimba aravuga ngo icyo nkundira Imana we, ngo barakwandika kwemera baraguca nayo gaca kandi babagabo aho bari bicaye batangiye kumva ntangiye kuvuga ngo ibi nibi, batangira kundeba ikijisho. Umwe arahaguruka aravuga ngo amasaha arageze. Imana iravuga ngo uravuga. Bagitangira kujya kunyambura ijambo ngo bavuge ibyo bashaka kuvuga. Inyuma harahaguruka agakecuru karikaraga karaza n'imbere karavuga kati baba simama baba, ongea, Mungu anataka uongee. Haleluya. Bagishaka kunyicaza umugore w'umushumba arahaguruka aravuga ati nimumureka tubwirize. Ati hubiri baba, tuhubiri. Tunataka zambi ziishe kwenye kanisani ya kwetu. Ongea. Ndavuga, mvugira Imana. Nawe rero nimba uyu munsi abantu bakubwiraga, bakakubwira ngo uvuge gutya, umvira ijwi ry'Imana. Hari umudamu wari aho ngo bari banyeretse barambwira bati uyu mudamu niwe muntu ugira amafaranga menshi muri iri torero. Ati niwe muntu ugira amafaranga menshi muri iri torero. Uvuge. Umudamu Imana irambwira ngo mubwire gutya. Imana impereza ikimenyetso irambwira ngo umva wa mudamu, ngo dore umaze imyaka umaranye n'umugabo imyaka 20 nta mwana ugira, ariko impamvu udafite umwana nawe urayizi. Umudamu ahita ambwira mchungaji, nasikia mchungaji, nasikia sana, Mungu anisame. Imana irambwira ngo mubwire ngo uyu munsi itandukanye na bya bindi byose uzi. Nurangiza Imana igiye kukugirira neza, igiye kuguha umwana. Imana ishimwe yaravyaye, afite umwana mwiza w'umuhungu witwa Jean Pierre. Haleluya. Arangije abyara undi mukobwa, afite undi mukobwa mwiza witwa Mawombe. Haleluya. Amasengesho yaturutse mu bwiza bw'Imana, mu kumvira Imana. Haleluya. Imana yangije irambwira ngo bwira nuriya wundi, babandi bose banyeretse babwira ibyabo, baraza barapfukama. Mbwira abakozi b'Imana ngaho nimuze mu barambure abaganza mu masengero barasenga. Imana irambwira ngo ikeneye n'imitima yanyu. Barangije abantu bose bari mu rusengero baravuga bati tubonye Imana. Tubonye iki? Imana. Yesu ashimwe cyane. Uyu munsi Imana ikeneye ko abashumba muvugisha ukuri. Haleluya. Ndangije kubwiriza babandi baranjyana barambwira ngo bahita bampamagara nyicara kuntuza ku ruhimbi, barambwira ngo wavuze icyo tutagutumye, uradusubiza tike yacu. Ndababwira ntago mujya kumpa tike, ntago nari nayibasabye. Haleluya. Mujya kumpa tike, nta tike nari nabasabye.
barangije ndababwira nti mubireka kwirwa musurizayo, ikizima nuko nzi ko nzabatanga mu Rwanda. Amen. Mana yacu yahabwa icyubahiro. Ndangije kubwiriza babandi bose nahanuriye. Uwo munsi baraza barambwira ngo mucungaji, ntabwo urara hehe? Ndababwira. Baravuga bati uyu munsi, wa mudamu aravuga ati uyu munsi ndifuza kukurari wanjye mu rugo. Abandi baraza mukonsuhuza kansuhuza mpereza mu ntoki. Abantu 5 basuhuje tike y'indege nayibonye kare. Nayigize gute? Nayibonye kare. Tike y'indege yageze mu mufuka wanjye kare, yagezemo. Abari bavuze ngo ntabwo ndi bigire gute. Imana irangije ikoresha wa mugabo iramubwira ngo uyu mukozi w'Imana neje azakora iki? Uyu mwana wanjye niwe n'undi hari igiterane cy'iminsi 5 aravuga ngo niwe uzigisha. Nanone ndaza ndigisha abantu barakizwa barabohoka. Arongera mu gitondo cya iminsi 5 irashira ari ngiye uri kubwiriza. Ku munsi wa 5 Imana ikora igitangaza abantu barabibona. Amina. Ikora igitangaza abantu barabibona. Imana iriyerekana, Imana irigaragaza, Imana yihesha icyubahiro abantu barabibona. Imana mu rusengero Imana ikora ibitangaza. Urusengero Imana irarwubaka. Hari ibintu byinshi byaburagamo, Imana irabyubaka, abantu barahaguruka baritanga, umushumba bamugurira imodoka, buri kimwe cyose kiraboneka, kandi nta jambo na rimwe ngize gute mvuze. Amen. Ariko Imana iramanuka irikorera. Birangiye pastor aravuga ngo wowe Imana yaguhishuriye ikaguhishurira ikintu cyari kiri hano, nanjye nkwemereye kuko tike y'indege ngomba kuyishyura. Amina. Babandi nabo babona amafaranga barabaha, baha amatike afatika, barangije baravuga ngo tubonye Imana. Ariko byatangiye batabona ko mfite Imana, kubera kuko bari bonaga mu binyoma banshiragamo. Amina. Rero Imana irambwiye ngo mbwira abashumba mwirinde kubabwira ngo nudahanura Imana iraguha ijambo rigize gute? Iraguha ijambo rihumuriza imitima y'abantu. Amina. Ntabwo Imana habwa abantu bahumurizwa imitima ari uko Imana ari uko wahanuye. Ubuhanuzi butavangiye nta bundi n'ubu ngubu. Nicyo gitabo Imana yabwiye cy'amategeko. Imana ibwira Yeshua ngo uzitondera amagambo y'igitabo ari mu gitabo cy'amategeko, ngo ntuze yateshe kuciye iburyo cyangwa ibumoso, ngo kugira ngo uzabashishwe byose aho uzajya hose. Imana yacu yahabwa icyubahiro. Reka tuyasome. Imana yacu yahabwa icyubahiro. Mwihangane, ikibazo cy'amaso kubona neza bigoye. Impereza telefone bari nkoresha. Ndabona uyu munsi amaso yanjye yabyanze. Reka tuyasome aya magambo. Yeshua igice cya mbere, reka tukwere ku murongo wa 3. Haravuga ngo aho muzakandagira hose ndahabahaye, nkuko nabwiye Mose. 4. Nguhereye mu butayu no kuri ya musozi munini Lebanoni, ukageza ku ruzi runini rwitwa Eufrate, igihugu cyose cy'Abaheti no kugeza ku nyanja nini y'Iburengerazuba, nirwo rugabano rwanyu. 5. Ngo nta muntu n'umwe warinda kuguhagarara imbere iminsi yose yo kubaho kwawe, nkuko nabanaga na Mose niko nzabana nawe, sinzagusiga kandi sinzaguhana. 6. Komera ushikame, kuko uzatuma aba bantu bazungura igihugu narahiye basekuruza babo. 7. Icyakora ukomere ushikame cyane, kugira ngo witondere amategeko yose umugaragu wanjye Mose yagutegetse, ntuzayateshuke uciye iburyo cyangwa ibumoso, kugira ngo ubashishwe byose aho uzajya hose. 8. Ibiri muri iki gitabo cy'amategeko ntukarore kubihamisha akanwa kawe, ahubwo ujye ubitekereza ku manywa na nijoro,
kugira ngo ubashishwe byose aho uzajya kugira ngo ujye ubitekereza ku manywa na nijoro kugira ngo ubone uko uzakurikiza ibyanditswe muri cyo. Ibyanditswe byose niho uzahirwa mu nzira zawe aho uzajya hose. Imana yahabwa icyubahiro. Turabahesha umugisha. Imana yaduhaye amagambo. Yesu ashimwe cyane. Aho tuzakandagira hose Imana irahatugabije. Mwabashumba mwe muri kugendera mu kuri kw'Imana. Aho muzakandagira hose Imana irahabagabije. Kandi nkuko Imana yabanye na Mose niko izabana natwe. Ntabwo ari ishuri kubwirwa, ni twebwe turi kubwirwa. Ariko tuzitondere ibyanditswe mu gitabo cy'amategeko. Ni iki gitabo kiri hano, iki ngiki. Iki gitabo nyine ibyanditswe muri cyo. Aho tuzakandagira hose tugendana aya magambo. Ubuhanuzi niba butaje, aya magambo ari muri iki gitabo azahumuriza abantu. Buri wese azakuramo ibye. Ndibuka hari igihe kimwe nagiye gusenga ngenda mvuga ngo bampanurire, habura umuhanuzi n'umwe wangera, ariko basoma ijambo rimwe. Ijambo basomye numva rikoze ku mutima wanjye. Rero ubuhanuzi butavangiye n'ubu ngubu. Nta mpamvu yo guhanura bitakurimo. Nimba utahanuye ntabwo urerwa kwitwa apotere. Nimba utahanuye ntabwo urerwa kwitwa bishop. Nimba utahanuye ntabwo urerwa kwitwa reverend pasteur. Nimba utahanuye ntabwo urerwa kwitwa pasteur, ntabwo urerwa kwitwa umuvugabutumwa. Amina. Ikizima nudahanura Imana irazana andi magambo ahumuriza abantu. Yesu ashimwe cyane. Ntabwo ubuhanuzi aribwo buri ngombwa kuvuga ngo nubwo ntahanuye ngo nubwo ntagize gute. Ntabwo Imana ireba ubuhanuzi. Icyo Imana ireba ni iki? Ni ijambo rya nyiri ijambo ryo yaduhaye. Yesu ashimwe cyane. Rero abahanuzi, abakozi b'Imana, Imana yambwiye ngo mbabwire ngo nimukore uko ishaka, mwice ukubiri n'inzira zayo, kubera kuko ikinyafu kigiye kuza kubatwa abahanuzi. Mwebwe mwitwa aba profeti, mwebwe mwitwa aba apotere, ba bishop, ba reverend pasteur. Ikinyafu kiraje. Imana ije kugira gute? Imana ije gukubita ikinyafu. Imana ije guhemba no guhana abiyita abashumba. Nimukora iby'ubushumba, nimukora imirimo y'abatambyi. Mukaba nk'abana ba Eliya, ba Eli, bariraga bajyamanaga n'abagore baje gutamba ibitambo mu nzu y'Imana. Ntago mu gitinyi icyaha. Musigaye mukora ibyaha mwabigize irigize gute? Twabigize reka nanjye ne kwikurama, ariko twabigize iki? Ndababwira nanjye nibwira. Nimureke duhinduke. Amina. Kugira ngo tudahanwa. Imana iduhembeye kuduhana. Abihamagaye namwe mufite ibibazo. Mwarihamagaye murundanye intama mutazashobora kugeza iyo muzijyana. Murundanye intama ibirura birazibaryana. Murundanye intama zigwa mu myobo ziravunika. Murundanye intama mutazashobora gukurikira. Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru mufitanye nayo urubanza. Amina. Rero uyu munsi ndagira ngo mbabwire ngo wahanura ukavuga indimi birakureba. Shaka uhanura ivuga indimi. Imana ntabwo biyikanga. Indimi turabizi ko musigaye muzirepeta. Musigaye muziga mukazigisha n'abantu ngo bazivuge. Amina. Wakwerekwa birakureba. Kwa ibyo Imana ishaka. Ibyo kwirwa murepeta indimi Imana irabirambiwe. Ibyo kwirwa mubeshya abantu ngo nibazana amafaranga ngo mubakorere ibiki mu basengere. Kora iki Imana ikubwiye kuvuga. Niba wakoreye Imana ntabwo uri buburare. Uyu munsi ko nigishije kuri YouTube ninde wampaye amafaranga, ariko ndi burya kandi ndanarya neza, ndi bunaryame neza. Rero ndagira ngo mbabwire ngo Imana ikeneye ko muyikorera by'ukuri. Ibyo byo kubeshya Imana irabirambiwe.
waba uri umushumba munini wubatse ijambo wubatse uvuga ngo urazwi mu gihugu, ushaka uri gitwaza cyangwa uri masasu, ntabwo bikanga Imana. Amina. Icyo Imana ikeneye kuvugisha ukuri. Amina. Imana irambiwe abantu bishushanya. Imana yarabasamuye bagira abantu banini, imaze kubagira abantu banini, murangije mwihubasha Imana itabahaye. Musaka ama escort yo ku escortinga ngo nicyo cyubahiro mwahawe. Ntabwo binesheje Imana. Umuntu arasaba kubonana n'umushumba akamara umwaka atari yamubona. Uraza ugahagarara ku gatuti bakakubona ku gatuti, ariko kugira ngo no gukora mu ntoki bikaba ikibazo. Wowe uri perezida, ko na perezida wacu njya mbona, cyangwa abaperezida muri ibihugu bya Afurika, ko mbona bagera igihe abonzi bakagira igihe cyo guhura n'abaturage bakamutsa abaturage. Ariko wowe wihaye amagara adarenze ya perezida, kandi ngura umukozi w'Imana, ngura umwana w'Imana, urabwira abantu Imana. Ushaka uri degiteri ruki birakureba. Imana ikeneye kugira ngo uce bugufi. Yesu urigisha abantu guca bugufi, wowe udaciye bugufi. Bacungana mu Kinyarwanda gutiyambitse ntiyambika mushiki wayo. Murazwi mu matwi y'abantu, ariko Imana ntabwo ibazi. Kandi kumenyekana, abantu aribo bakuzi, Imana itakuzi, bitwa nuko abantu batakumenya ariko Imana ikuzi. Amina. Abandi amashyari yarabishe. Muri kwirwa mugambanira isengero, muri kwiga mugambanira abantu batutse mu nsengero zanyu ngo bafunge isengero zabo. Murajya hehe kwijuru ritabaye? Murajya hehe ko Imana ije guhana? Ndavuga iki Imana imbwiye kuvuga. Niyo wanyanga ntacyo wantwara n'ubundi sinjye wawe. Amina. Ntabwo ndi wawe, ntabwo ntunzwe n'ibyawe, ndi by'Imana impaye. Ariko mwararenze, mwageze hejuru, mwarikujije murenga, ndetse murenga n'abakuru b'ibihugu babayoboye. Imana birayibabaje. Imana irababaye. Nimuhindukire. Mwe nk'abantu b'Ineneve mwihane. Mugaruke mu murongo Imana ibashakamo. Uri mu rusengero, uri umuyobozi, uri apotere, uri dogiteri runaka, apotere dogiteri runaka, ariko ntabwo uzi umukristo wo hasi. Nawe yumva ngo apotere arahari, ariko ntabwo azi ngo ntiyana kugira ngo agusuhuze. Bibabaje Imana. Intambwe iri hasi yavunitse ntabwo uzi ngo yavunitse. Wowe urabona amaturo asa gusa nta kindi. Umurimo wawe warawurangije. Amina. Haleluya. Hari abagabo batashye Imana yishimira. Imana yishimira umugabo witwa Isa wa Gitwaza, apotere. Apolo Gitwaza. Uriya mugabo yarakiriwe mu ijuru. Yakoze imirimo yarashoboye gukora mu gihe yarakiri kuri iyi si. Amina. Haleluya. Imana yishimiye umugabo Masasu watashe w'igisenyi, arataha, yakoreye Imana by'ukuri. Ntabwo bigeze bishyira hejuru. Nta munsi numwe batigeze bahura n'abakristo ngo baganire nabo. Nta munsi numwe batakoze mu biganza by'abakozi by'abakristo babo bayoboye, by'inama zabo bayoboye. Imana yishimira umugabo witwa Antoine Rutayisire. Mu gihe cyose yakoresheje ukuri yahawe n'Imana.
ntabwo yigeze yikuza. Uzasanga Antoine Rutayisire ntabwo muzi cyane, ariko nzi icyo Imana imuvugaho. Ntabwo yigeze yikuza ngo arenga iki, arenga icyo Imana yamuhamagaye ko bajya. Hari abapasiteri batubanjirije, ba Pastor Kazamu, Imana irabishimira. Bakoreye Imana bari Murenge, bageze mu gihugu cy'u Rwanda bakorera Imana. Pastor umubyeyi wa Gitwaza, ntabwo namuvuga mu izina, reka muvuge mwubahe, yakoreye Imana ari Murenge, yigisha abantu inzira y'agakiza. Agira mu Rwanda akorera Imana. Namwe bana mwamukomotseho, nimwigire ku birenge bye. Imana ikeneye ko mwongera gukizwa. Amina. Antoine Rutayisire yakoreye Imana uko yahamagawe. Imana iracyamutangira ubuhamya nubwo yatayarinze muki, ariko Imana iracyamwishimira. Yesu ashimwe cyane. Abandi Imana yarabazamuye, imaze kubazamura, ibaha icyubahiro, imaze kubaha icyubahiro, yabahaye ubutamwa mwongeraho ngenda. Amina. Uri umushumba, uri apotere, wambwira igihe uherukira guhurira n'umukristo wo hasi mu itorero ryawe? Wambwira igihe uheruka kuza ukicara ugasangira n'abakristo b'iwawe? Wambwira igihe uheruka kuza ukinjira mu rusengero uciye ku muryango abantu bose binjiriramo, ukaza ugaca imbere y'abakristo, ukicara mu itorero, ukabwiriza abantu bakakureba utayisikotinzwe? Wambwira igihe uheruka kwinjira badakinguye umuryango wawe unyuramo wenyine, nawe uhagazeho abantu bahora bahagaze gutya? Icyo gihe wakimbwira. Nukuri wa mupasiteri we, wa mushumba we, wa mudogiteri we, mupasiteri, ndagira ngo nkubwire ngo Imana ikeneye ko yongera kukubona. Aho uruzi kuhagaze, ariko ijambo ry'Imana riravuga ngo irinde utagwa. Amen. Niba ushumbye intama ukaba utazi ukuntu intama zishumbwe, urambwira ngo izo ntama zigeza hehe? Amen. Abantu baragiye intama, ariko ntabwo bitaye kumenya intama baragiye, kumva kuko wamenyekanye gusa. Uri buvuge ngo ndavuze, abantu bose bakaza bakavuga ngo nimuze mukurikire umushumba runaka. Byaba bibabaje warigiye kuri bari bashumba bariya twavuze, ariko Imana ikabitakuzi. Umukozi w'Imana Apotre Gitwaza yigeze kuvuga ijambo, aravuga ngo iyo ufite Imana idafatika nawe ntufatika. Ariko birababaje, reka turebe kuko Imana iri muri twebwe ifatika. Amina. Abandi Imana yabahaye icyubahiro, barangije bifotoza amafoto yabo bayashyira mu makadire, ifoto bakayigurisha 50,000 ngo bayimanike mu kingo mu nzu, ngo igihe cyose uzareba bishop runaka ukamureba iwawe mu nzu ngo zakira. Bigize Imana batari Imana. Ibyo ntabwo bikanga Imana. Hari abashumba tuzi bigize gutyo, bukeye mu gitondo barapfa. Ese n'upfu uzajya mu ijuru? Imana ikeneye kuko muzabona ijuru, ntabwo Imana ikeneye ko muzarimbuka.
nshobora kuba mbivuze ntarize ni dogiteri nkawe mu byo wiyitabye, ariko nanjye mfite amashuri Imana yampaye kwiga. Rero uyu munsi Imana yambwiye ngo mbabwire ngo nimuhigarukire aho mugeze. Ibyaha byanyu bigeze imbere y'Imana birarundanyijwe, kuboroga ko abantu bigeze imbere y'Imana. Nimuhindukire, Imana yabahaye icyubahiro. Nimongere mugaruke, mujye muri za Zayoni, mujye muri za restoration, mujye muri za mu matorero yandi, mwongere mugaruke mubwire abantu ngo dukeneye kugira ngo twongere gusa namwe. Amina. Imana yarabazamuye, ibaha amateleviziyo, ibaha amamodoka ahenze, ibaha amazu muri Amerika, irabuzuza irabazamura, ariko ntabwo muziki muheruka Imana kera, ntabwo muherukana n'Imana. Amina. Kuba waragaragaye waramenyekanye ntabwo bikanga Imana. Ayo mabodyguard musigaye mwitwaza, ijambo ry'Imana riravuga ngo umuntu uza, umwarabu yaravuze ngo kala ta'ala dunia sijimu mina jinaturi kafiruni. Mu Kinyarwanda kiravuga ngo isi ni gereza kubemera, ariko ikabijuru kuki kubahakanyi. Namwe isi ni gereza kuri twebwe, kuri babandi bazi Imana, ariko iryo ni ryo juru abenshi muri gukorera. Nimubwire Imana, nimukorere Imana uko yabahamagaye. Mwiza kwirwa mwiyemera mwirata, ibyo mwiratana birabareba. Imana irambiwe ubujura bwanyu n'ubwesikoro bwanyu, kwirwa mubeshya abantu gusa. Ibyo ntabwo bikanga Imana. Imana ije guhana, ije guhemba no guhana. Amina. Mwarizamuye mwigize banini, waba dogiteri birakureba, waba bishop birakureba, waba intumwa birakureba. Iki Imana ikeneye umutima wawe, ntabwo ikeneye ibyubahiro ufite. Amina. Ntacyo uzantwara, nzavuga icyo Imana yambwiye kukubwira. Amen. Abandi murirwa muhamagara abantu mukababwira ngo ibirema birakira, ariko tugategereza ikirema tuzi mu mujyi wa Kigali cyakira tukakibura. Ubwesikoro gusa. Mwazanye abantu mu bugare, mwatereninze, mwabwiye uko bari buvuge, ariko tugakenera umuntu wo mu rusengero wakira tukamubura. Imana irarambiwe. Abandi mwagiye gucisha imiti ngo mubone abayoboke benshi, Imana iraje ibishazemo. Imana ije kubaka ibiraro, ije gutoranya abashumba bazima bayobora intama zagize gute, ije gutoranya abashumba bazaba mu biraro. Ntabwo ushobora kugira ifamu utayikandagiramo. Iyo famu yawe izaba nziza gute? Bazamenya izwe, bazamenya ko ari izawe gute? Yabibona iyo twagiye mu ifamu twegera inka, nako gacu tugafata inkuyo tukazihanagura, byabana ngombwa tugakama. Amina. Rero ayo ni amagambo Imana yageneye abashumba. Imana yacu ibaha umugisha. Abenshi bari kubona mumenyekana cyane. Imana yambwiye ngo hari abashumba bari kumenyekana, ariko bamenyekanishijwe n'imiti y'abapfumu. Imana itabazi. Nibo babandi muzasanga ari kugenda afite abantu bamugendaho, hano barahari, hano barahari, imbere barahari, inyuma barahari. Ariko reka mbabazi, Bruce Melody azagira babaosa. Aririmba ibishego. Nawe ugire babaosa.
ese Imana ukorera ntabwo ari Imana irinda? Mbere mutari mwagira abo babausa, mutaragira bari aba bodyguard mugira mu nsengero, mwarindwaga nande? Ninde wabarindaga? Mbere mugihamagarwa mutigenza ibirenge, muzamuka mubwira abantu ngo Imana iravuze ko mutapfuye abo batabishe. Ese Imana yaguhaye amafaranga ntabwo isi kukurinda? Nta mbaraga ifite zo kukurinda? Imana nimuyifata nk'inyantege nke z'ababera inyantege nke, kandi hari igihe muzanapfa nabo barinzi b'abarinzi. Amina. Ngaho barinzi babarinda bazabarinde gupfa. Imana irababaye muri iyi minsi, kandi babajwe namwe mwita abashumba ba fake. Amina. Mwego mubesha abantu gusa ngo Imana iravuze itavuze. Urabwira abantu ngo Imana iravuze ngo nuca mu muriro nzaku, wowe ufite abarinzi bakurinze. Niba Imana izakurengera mu muriro ubyizeye, bari abakurinze nabiki? Washinze itorero mbere ukiri muzima, wahuraga n'itorero abantu bo mu itorero mugahura bakakuganiriza, ukaganira nabo. Uyu munsi wabaye nka usigaye urenze perezida. Amina. Imana itubabarira abashumba, Imana ibabarira abashumba mumeze gutya. Mwagiye guca imiti ngo babati nyine imiti izabagira icyubahiro, ariko hari aho muzagira mudafite icyo cyubahiro. Imana yo mu ijuru ihabwa icyubahiro. Nayo magambo Imana yambwiye kubabwira. Ibisigaye Yesu aduhana umugisha. Mwankunda mutankunda, ngiye ntabwo mvuze ngo umuntu azankunda. Nzakundwa n'Imana yantumye kuvuga hano. Amina. Ibisigaye Yesu aduhana umugisha. Abankunda ndabakunda, n'abatankunda ndabakunda. Abansabira umugisha Imana ibaha umugisha, abansabira ibibi Imana ibaha ibyo bansabira. Ntibagirwe gukanda subscribe, kore like na share kugira ngo ikiganiro kigere ku bantu bose. Ubu n'ubutumwa Imana yageneye abanyarwanda. Amina. N'ubutumwa Imana yageneye abashumba. Nimba uri umushumba ukaba wari uzi kuko hari aho uri muri abo ngabo, ugerageze uhinduke. Imana ikwishimire nka Shaba Gitwaza, Imana ikwishimire nka Twani Rutayisire, Imana ikwishimire nk'amasasu y'Igisenyi, Imana ikwishimire nk'abandi bose bagize gute, bakoreye Imana neza bakava muri iyi si. Imana ibishimira. Imana izabatuza aho mwishimira. Ntimuzifuze kumenyekana mu isi ngo mu ijuru muzabure. Imana yo mu ijuru ihabwa icyubahiro. Ndabakunda cyane. Bye. Witeka Mana turagushimye, turaguhimbaje. Ijambo ryawe rigira umumaro mu bashumba. Abagifite umutima wo guca bugufi wongere ukore ku mitima yabo, kandi n'abafite imitima yo kwishira hejuru ubakoreye imitima ikomeye nk'amabuye, ubashyire imitima yoroshye nk'inyama bakugandukire. Habeho guhinduka no gucukacuka mu buzima bwabo mu izina rya Yesu. Amen. Imana ibahe umugisha. Ndabakunda cyane. See you.